Nabizanye, sister. Biriya byana by'abakene noneho biranyicanagaza. Uzi dore ejo cyanyicishije ntako papa na papa se yatwica gute? Ahubwo iriya bwo ugomba kuyizirika. Sinamuzanye ngo anyicishirize abana inzara. Aho namubwira ko twamukubise aratwica. Shadone, iyi televiziyo mwarayishe ko ndeba ibyo nshaka ntari kubibona? Shadone, iyi televiziyo ko ndeba ntabwo mwirwa muyikinisha, ko ndeba ibyo nshakaho ntari kubibona? Papa, wasanga uri kubikora nabi. None se twebwe ko mu kanya twabikoraga bigakunda? Utangiye kungira injiji. Oya. Ngo ndi kubikora nabi. Papa nyine, sorry, ahubwo ushobora kuba uri kubikora nabi cyangwa mo kimwe byagize akabazo. Iyo mvuye hano mwirwa muyikinisha. Byashobora ko ari Iyi bano televiziyo bana. Sinasize ari nzima, cyangwa hari uwacokoje iriya antene sha? Papa, yo, uzi ko haje umuyaga koko mwinshi cyane. Umusaza wawe ari hehe mbese ubundi? Iriya antene ntabwo ari mwe mwayangije? Papa, ntabwo nakubeshya, urabizi, wapi. Kandi nshaka kuzajya nguhana. Papa, ntabwo twakubeshya. Umuyaga waje wese, aho wari uri mu kazi ntiwawubonaga. Papa, uri kutubwira nka cya kikozi watuzaniye kirirwa kitubwira nabi. Nk'ejo yaguze imigati yose ayirya wenyine, nta n'umwe turi. Uzi uburyo twiriwe dushonje? Papa, umva, inzara yarandiye, umva mu nda haranjyanirirwa ndyamye. None nawe uraje uratubwiye, nkubwiye ikibazo cya televiziyo ngo ni twebwe twayituyeho ya papa, wapi. Ugize ngo iki? Ngo ejo mwiriwe mushonje n'amafaranga nasigiye umukozi? Igira hino ubimbwire neza. Nyine ejo yari ari koza ibyombo, noneho numa wa murumuna wacu mutoya, noneho arangije aragenda aramubwira muradutegure nyine n'ibyo asanye ayisiga nuze bureba, arangije arawurya wose. Umva, mu nda hiriwe handya, nawe mi mu nda, umva, mu nda we haramuriye cyane, ajya no kuryama. Ariko njyewe nuko nihanganye nyine, nkavuga ati ntabwo najya kuryama nkeneye kwiga, ndavuga ati reka mbanze ngume mu masomo. Ibyo uvuga ni ukuri koko? Ejo ntabwo mwari? Papa, ni ukuri, ntabwo nkubeshya, ntabwo twariye kandi umva atubwira nabi cyane. Ubu nzanye Emi yabihamya? Papa, yabihamya. Nsanze umubeshyera, Denise. Ntabwo nkubeshya, mubaye. Nsanze umubeshyera. Ntabwo ndi kukubeshya. Nakwereka. Kandi ubwo nawe ndamufatira ingamba, nubwo kumubona byangoye, ariko ntabwo namuzanye ngo anyicishirize abana inzara. Ariko se ubundi papa, ubundi tutariye imineke kandi wa mukozi mbona yayizanye? Reka nze nguheho, ndi kubona bisa nkaho byakugoye. Papa, ni ukuri dufashe pe, kuko inzara yazatwica, imva yazatwica, kuko umusigira amafaranga nkaho yadusigiye akirirwa atubwira ngo azajya aturega ngo tumubwira nabi. Umva, udufashije wamwirukana rwose, kuko asigaye akora ibintu bitadushimisha habe namba. Tekereza, tujya ku ishuri tutanyweye icyayi, twavayo ntiturye ubusa. Uba urumva papa, ndumva bikaze agira ngo Umva mwana wa, uri gutaka inzara ko ari kubicisha inzara. Ibi ngibi uba uri gukora niwe wakabikoze. Shyikira mwana wa, dusangire. Fata umuneke urye, fata umuneke urye. Ndaje ndahangana nawe, ariko nisanga umubeshyera. Sinamuzanye ngo anyicishirize abana inzara, ariko kibwire kizana. Okay, reka ngende. Sha, umva, ndi kubona atari byiza kuko papa yaje. Mbwiye bya cya gikozi se bana? Umva, nabimubwiye, ariko umva, tumva yarakaye. Noneho namubwire ko twamukubise aratwica. Uzi dore ejo cyanyicishije. Ntabwo papa azatwica gute, ahubwo iriya bwo ugomba kuyizirika noneho tugacara kirete. Ariko mani, uzi n'ibindi, ariko nanone harimo ikibazo. Ikihe kibazo se ko turagihura kiri? Twaramukubise, donc mva twaramukubise cyane. Oya, turarira, turire, turire nyine, papa yumve ko ari twe turi mukuri nk'abana be. Shayimi, ntabwo nzi ko nimba biri buduhire. Ahubwo barakica. Umva mani, tureke kwishima mbere y'igihe, urumva? Twebwe ahubwo se ko tutari no kumubona? Ende cya gikozi? Kiri hariya kanya ndimo ndagisaza, mbona kiri koza ibyombo, sinzi ibintu kirimo ubu ngubu. Papa yaramuntumye rero, sinzi nimba biri bukunde ko ari bubone. Ubwo bakice bantu inkoni. Ntabwo Emi, buretse mbanze nkubwire, uri sure neza ko papa nta kintu adutwara? Turakica. We papa ndamuzi, turamugera imbere turire, dutake mu nda we, noneho tuvuge ko nibyo twariye byanaduteye mu nda. Urebe ko papa atacyereka, genda gusa umuzane. Okay, nayo reka muzane. Buriya byaba bizi ko nayibiha byose, reka reka. Ngomba kuyirya nk'uwayiguze sha. Ese ko mbona uri kurya imineke nk'uwaho wayihinze? Papa aguha amafaranga ngo wicare hanze urye imineke nk'uwaho wayihinze? Nta soni? Dore uburyo ndeba. Umva, papa arambwiye ngo haguruka uze muri saro akubwire. Umva, reka iyo mineke, haguruka ujye muri saro papa akubwire. Aranshaka se? Mubwire ngo iki? Cyangwa nongere nguhe urushyi ugende ruri. Mubwire ko ndi bize, ndimo kurya. Umva, reka kurya iyo mineke, igenda mu nzu papa akubwire. Gira vuba. Ase ntawe nk'igihe uba waririye, papa arakudiha, kandi umenye ko namubwiye ko ejo watwicishije inzara. Asa Dani. Wiyemye. Iyo nkoko kitaza kataza. Ase wowe, umva, namubwiye ndi kubona ari kurya ngo ari bize, ngo tujye kubwira papa. Tugiye kukubaga bukoko, bukware tugucuritsemo. Murankurikiza. Tukubaga. Reba uburyo kiri kurya n'ibi bitwi byacyo. Mbareka mbabwire, sibyo? Iki? None nta myaka 100, sibyo? Nakire. Ninde uri guha? Ni bande uri guha? Nakire nyine. Umva, egezayo, igirayo. Ahubwo gira vuba winjire mu nzu, papa aragushaka. Gira vuba vuba. Bagenda agatsindwa ntiyakorera. Umva, Bari tukubage wowe. Ni ukujya kumubagira bukoko mu nzu, tugende. Koze muranjyana imbere wowe. Tujye mu nzu. Koze. Tukubage. Iki gipira se Zana hano. wagize nk'uko wari umeze? Yeee papa, noneho umva uburyo uri gusakuza. Ku gatuza barakabaga du, baragira ngo. Umva, mwihorere, barare bamubagire, bamubage nk'igisiga. Umva, gira vuba ujye mu nzu, injira. Twakizanye. Twakizanye. Ngaho dore Ahubwo ni ko muzanye, umva, sigaho murekure ko muzanye. Unamfata nka gutyo. Ntabwo muzi ko ari umuntu. Ariko papa, reba uburyo yasunitse. Reba n'ukuntu kiba kirimo kiransunika papa. Icaraho. Nari ngiye koza ibyombo. Icara, icara nyine numva ibyo wavuga. Ngiye Niba ari koza ibyo. ibyombo ese wandetse asicara. Kandi namwe ntimuri shyashya, namwe ntimuri shyashya. Papa, nubwereke atari bari. Murabizi ko uyu nguyu abakuriye, uyu ni mukuru wanyu, nsanga mumubeshyera. Do cyane cyane kiriya, do kiriya. Ariko se siga ndabarambika. Yego, kiriya ni igikozi papa. Igikozi se si umuntu? Kandi namwe ntimuri shyashya, biragaragara ko mumusuzugura ngo kiriya ni igikozi. Ariko papa, reba nk'uburyo aba atwicisha n'inzara. yicaye. Nabaye imineke myinshi myinshi myinshi, njyewe nariye imineke ibiri yonyine, yose niwe wayiririye. Reba, reba inda, reba Denise ndafite. Papa ratara Umva, kubeshya. hanze dusohotse dusanga ari kurya imineke, noneho arangije afata umwe arawumanyura ngo niturye. Papa, ntabwo twari kurya ibyo Umwe yariye. se we wose si agace, n'ubundi yari yariyeho kakamanyura. Ubu uyu mwana aheruka kurya, kandi sha nakuzanye mwemerera amafaranga menshi ngo mfatire abana neza, none reba uyu mwana ukuntu amaze kumera. Ese boss we, ntabwo ureba inda? Reba inda uriya mukobwa afite, wasanga ajya akamucura. Iyo mbahaye ibi, wasanga ajya akamucura. Deni, ubu umusaza wawe ararya? Papa. Ntubona ko Denise abyibushye se? Arabyibushye, njyewe mwitaho neza. Denise ni umubiri yavukanye, mva nkubwire. Ndabikaranga neza fresh, ngashyiramo ikinyanya. Reba ukuntu umaze kungana ingana. Yego papa, byari. Barabikaranga neza. Iyo ndi kubikaranga gutya, urumva bishyira ku gasahane neza. Ubwirira. Oya, bishyira ku gasahane neza. Reba abana banjye Nareke ukuntu bamaze kumera. kukubeshya papa, nareke kukubeshya, kuko mu gikoni yongeyeho usanga Uriya. byose. Ni umubiri yavukanye, ntabwo yakagombye kuba angana gutya. Ntacyo, ubu ngiye kujya mukarangira umuneke. N'undi munsi, stop. Nawe wasize udufaranga dukeya. Umva nkubwire, muri iyi Kigali ni bake barya 7000 ku munsi, njye ngusigira 8000, ni udufaranga dukeya gute? Basi ntuzi ko njya mbona harajya mu baturanyi bajya ngo aya 15. Aba bana baheruka umureti mu 7000, nta mureti uba urimo. Amagi yaruriye rwose, ndeba ku 8000, iyo nguzeho itureyi ya 7500 mbona hasigana 500, nkabura iyo ngura ibitunguru. None ari ikibazo. Umva nkubwire, witonde, gabanya inda. Uko waryaga iwanyu isahani yuzuye imyumbati n'ibijumba n'ibishyimbo, ntabwo ariko mu mujyi barya. Yego. Reka kunyicishiriza abana inzara. Uku kwezi 2000 ndayakuraho. Umva, mbabone hanze, hanze mwese. Aha, nyura aha, nyura ngende numva ibyanyu. Ahubwo umuntu umwe murambeshyira mwe. Umva, kanumva ibyanyu, abatsinda mbereka. Papa, dushaka kumwirukana. Ndamwirukana, murashaka undi niko? Niko. Atwicisha inzara cyane. Hanyuma murashaka undi muramukura he? Reba ukuntu nsigaye ngana. Umva. Wagira ngo arangije. Umva mbabwire, umva, ngiye kumucunga, mushobora kuba mumusuzugura. Twari turitonda, ahubwo ntabwo akabira yubaha. Ibiryo. Cyane cyane iki ngiki. Umva nkubwire. Ese papa, Nguhaye icyumweru kimwe. ubundi kubera Iki ngiki do, iki nicyo kijya. Oya, ni umuntu, ntabwo ari icyo. Reba ukuntu aba Nguhaye icyumweru kimwe, abana bakaba bagarukanye umubiri wabasanganye. None se ibi ngibi bijya nk'ibisambo bitabyibuha? Mva mbese, urantukira abana? Umva se. Kiriya ndakigaburira ntikibyibuha. Mumwubahe, mumwubahe, ni mukuru wanyu. Papa, Abashake. ntabwo ari mukuru wanjye. Mukuru wanjye se utanga? Ubushake bwawe mbese. Oya. Wowe ntabwo nkuruta, sinkuruta. Kuko Umva. nduta ntabwo bivuze Nta ko jambo. watwicisha inzara. Mwicare hariya, mwicare hariya. Papa, natwe. Namwe nyine. Ariko papa, ntabwo uri kutwumva, kandi iki gikozi nicyo kigiye kutwicisha. Ngo igiki? Ngo ni igiki? Ni umukozi. Umva nkubwire, mumwubahe. Nawe nkubwire, ndebera abana, nicyo cyakuze, nicyo guhembera. Nta kibazo. Turi kumvikana? Nta kibazo, ahubwo bino byana byawe nibyo bijya. Ibyana ni wowe. N'undi munsi nguhaye icyumweru kimwe, Reba iki abana ngiki- bakaba bafite reba iki ngiki umubiri ukuntu kiri wabasanganye. kongera. Bakaba bafite. Bakaba bafite umubiri wabasanga icyumweru kimwe, kandi uku kwezi ni 6000, 2000 nzaya kwishyura ari uko abana banjye numva nta kibazo bafite. Turi kumwe? Nzongere kumva abana banjye mutegetswe kumwubaha, mbategetse kumwubaha, ntabwo ari ibyo ndi kubasaba. Nawe ategetswe kubafata neza. Dore emi umva nkubwire, kandi wowe nzakwishima. Papa nditondere. Umva Denise, mbasabye ngo iki? Mutegetswe ku wowe kumwubaha, ategetswe iki? Kuba kubagaburira. Nyine natwe twamusaba ikintu akagikora vuba. Kuko tumusaba ikintu nkaho yakagikoze akatubwira nabi. Ibyo ndabivuganaho nawe, ntimugire ikibazo, ibyo ndabivuganaho nawe. Ariko uwo nzasanga akamundegera ngo yamusuzugure, murabizi nzamurambika. Denise, nguyu we na musaza wawe ndamuganiriza ajya abagaburira ku gihe, muryamire igihe, kandi mwite ku masomo. Ese papa tuzarya tuziga tutariye? Mujye mu nzu vuba, ibyo bigiye gukemuka, mugende.